Mayibobo, mayibobo, mayibobo! Akawunga n'imiceri biracyakurimo. Ndagwaye bangahe? Umva nkubwire, ntabwo nakwihangana kuri telefone yanjye n'amafaranga yari ari mu gikapu, ntabwo nakwihangana. Nese ubwo ntabwo Ariko ubundi tuziranye. Uretse izi bandana wambaye, ubona uzambaye nka ubwo ni uri umwe muri bo? Oya. Uri umwe muri bo? Oya, nawe njye ndi Ntabwo kumwe nawe. ucikana. Wapi ubwo se? Ntabwo. Ni kavaga nyine n'iyi ngiyi yatuguriyemo mwiri garage, sinzi deal zayo. Dore nyine ni iyi dage yamuza, iyi dage ikubwiye ukuntu Tware. uraza mu mwiri garage. None se boss, wanije ku mayinite ko ndahita nyiguha nka enda nka nyuma y'iminota nk'ibiri, ni iminota 2 gusa, ni abantu ngiye kubaza ahantu bari. Ugiye guhamagara nde? Nyine ni abantu nyine ni umushuti Oya. wanjye. Uretse we, wowe ni amayinite, ubundi urimo. Njyewe banyita Kepo, ni uko ndi kugira ngo unize amayinite gusa ubundi. Iminota 2? Iminota 2 ntagira arenga pe, mbabarira. Iminota 2 utayirenza. Eh. Shyiramo n'ibintu wahamagara tugende, uri kuhamagara nimba uri gutandukana. Mwana, urabona iyi life yo muri hepfo tuzayishobora se? Nzagerageza mwana, nzagerageza ndebe ko nzabishobora kabisa. Ubwo se ibi ni ibiki uri kunywa se? Kwa Mustafa nta kibazo. Sasa. Rwose. Wapi ya, ntabwo ibyo bintu nabikora. Mwana, kirafata mani, ntacyo bitwaye mwana ni. Burya ntacyo wayakase kigira umuza mwana, uri kwigira umuvubuka. Telefone shaka. Mpereza telefone. Mpereza telefone kumagana. Muri kuri telefone. Mwana, ubundi kubona aragaswi, ibintu by'iwanyu biracyakurimo mwana, gira amaraso mashyashya mwana. Ibyo bintu ni ibiki muba muri kunywa mwa? Aka ni akanyamahanga mwana. Ibyo bintu ntabwo bizabica mwana. Aka gaturuka muri Kongo. Mpereza nayo telefone shaka. Mwese mubicaze hafi. Bose bicara hasi. Muri kuvayo muri kujya he? Ibyo bintu njye ntabwo nabinywa. Ubwo umuceri w'iwanyu uracyakurimo n'akawunga n'imbada. Muri kuvayo mukajya. Buri munsi mwe. Uzabinywa n'uzabinywa. Nubura ari amajoro 7 uzabinywa. Ahantu aba yarahasarishwa. Wakicaye. Muvuye he? Muvuye mu kujya. Hari indi maji mubana hano? Hari ayandi maji. Ubu se ntabwo bari bungirire nabi Imana? Oya, ni ga zaho ngaho nyine. Nta maji nyine ntabwo akomeza ibintu bya danje tu. Ntabwo bari bungirire nabi? Oya, niba kugira nabi baragukubita ikibuzo. Kaho mvana gasa. Ese nukuntu muranakubitana se mwana? Oya, baragukubita ikibuzo cyane se bakubita isi wababaye. Cyangwa se baragukubita cyangwa baragukubita imigeri. Akunda ariko nzihangana mwana, nzihangana kuko kubaho mu rugo nta mahoro mfite ntabwo nabishobora. Nese mwana. Nzihangana mfite nese ubundi hano muba mubayeho murya gute? Sha ni gutya bro, ni gutya. Ni gutya nyine mwana, ni gutya ubu nyine iyo byaragurije mwana nyine mu kwifata. Nyine ubu mubona nk'amafaranga iyo byagenze gute? Iyo byagenze gute? Zifite na boro zirenze. Mwatubabariye basi mutubabariye mwatubabariye. Baza no bugita. Baza no bugitana mwana. Mwatubabariye kuko mutubabarire mudahe muduhe telefone. Icyo gifite kiburisha. We kamanani. Atanga ibintu byitwa umuntu ku mihanda aba yakubise. Rare ziba zabuze kukarata ngaho. Ako kaboko mubanza mu gaciro. Umuntu amaze gucishamo icyuma kunywa amaraso wakitonze. Jaje umva se tugere tuvanga abantu. Tuvanga abantu. Ubwo nyine urihangana ubwo urabona byose barabinyatse Umva nkubwire ntabwo nakihangana kuri telefone yanjye n'amafaranga yari mu gikapu ntabwo nakihangana. Nese ubwo ntabwo tuziranye. Uretse izi bandana wambaye kunda uzambaye nka ubwo ni rumwe muri bo. Oya. Rumwe muri bo. Oya nawe ngiye ndi kumwe nabo ubwo se ntabwo. Ariko nta kundi nyine njye nemeje kuba umurara ubu ngiye kwiberaho nk'abarara nyine. Wabyiyemeje? Ngiye kwiberaho nk'abarara nanjye nza nyine twibere hano mu rugo nta nubwo nzasubira. Nyuma y'utwunsi 14 uzaba mani mbona byahindutse nawe uri kwicuza kuba ati wallahi gusa nyine mani ugomba nyine ugomba kwishyira mu buzima. Nzagerageza mani, nzagerageza ndebe ko nzabishobora. Ziriya zo kubona sinzi mani barabaniga ntabwo ari kubona ko. Oya mani njyewe ubundi mumanze munyereke na bora zose mwafashe. Ko bora iki ko boro ntabwo kavu tweze tukorera hano. Uzereka boss. Oya njye muzinyereke njye ubundi nijye ugomba gutwara menshi kuko njye musigaranye nahaba njyewe yahambwiye. Kavu mwirigara tuba tugomba kugira. Ufata umupasi ku mupasi uji. Oya njye ndabarusha. Oya ntabwo waturusha mani. Njye namuhagaritse. Abibye muhagaritse. Njye namuhagaritse. Ubwo reka tubibwire boss. Baci muze tushoneshe boss. Tushoneshe boss. Ntabwo byakunda mani. Tugomba kugabana ngana. Pasura je namuhagaritse. Uji. Pasu. Njye namuhagaritse. Mwirigara tuba tugomba kavu kugabanira hamwe. Njye namuhagaritse. Njye namuhagaritse. Tujya gukurasha kandi ujya gukora. Ntabwo byakunda. Oya niyo bakora menshi. Nagenda ndahamagara usaze. Kajuga se bite byayo. Tebera makangu mani. Ji. Oya. Igitaje ninde wayizanye mwirigara mani. Uzete zate. Ya ni gutya bro. Ji ndacyabaza ji. Igitaje ninde wayizanye? Haguruka ubundi. Haguruka wacyace, haguruka icyaha cyo mu mubyeyi wacya kurandurira mani, rebera ntaki fasi ikimaze. Ako kagofero mu kanwa, ako kagofero mu kanwa kura. Mani, mukuremo ibyo byangwe. Mukuremo ibyo byangwe tutware. Nibyo umuntu arararira ku Bro mani, mugabanya akavuyo, manza mubwire. Wowe urazana umuntu mwirigara mani, urazana akadage mwirigara uza mu mubyeyi mani, mu mubyeyi mani zizaturabuza mani, iyo duteze papillon G. Ubundi ubu nta n'amafaranga agifite, hari icyo mu mbyeyi uretse hano gifite ayisigara. Yewe, yewe, mereza we. Nayisigara mani. Buri muntu, buri muntu, aya ngaya ni Kuri muri ako kantu. Ndagura inoti. Aba yambaye amenyo y'inzovu. Gusa mani, maniga. Ari kure mani. Amenyo y'inzovu ndagasa. Undi ninde wagwaye intebe yo kwicara? Ndagwaye n'ibanga. Ase buri kukizana umuntu. Hawe burare. Usanze papa we ari umujenerali. Nyine kuza kugeza amashizi mani. Yaje kutuneka. Waje kutuneka mani. Gusa manza mureke, manza mubwire aho yaturutse neza. Generali, njye ntabwo ndwaye. Tuneka mani, kuramo n'uwo mupira, kuramo, kuramo, kuramo. Umupira mani. Kure, kuramo, kuramo we makako. Reka tube tumuretse mani, tubanze. Tumanze duhamagare bosi. Duhamagare bosi. Tumurabo bora za mva njyewe na za bana njye ngomba gutwara amafaranga menshi. Uhamagare bosi. Murebe igihe atwara ibintu byinshi. Manzi bakakuza nawe. Muhamagare, muhamagare. Gusa ikote ryanjye mani. Ikoti ryawe bosi, bosi Wapi? arabanza. Ibi ngibi turabigurisha, tugomba kurya umugoroba uyu munsi urahaha. Banze nshireho bosi, mutuze nshireho bosi. Mutuze mani, mutuze bashyiraho. Mugire ubwama. Yameni bosi. Yamani poli. Ngo bimeze bite? Aya turabona mwirigara hari iniga yatuguyemo yo mu mbyeyi, turabona nyine ari umuniga tuwo mu mbyeyi bara gadira duteza babisi cyane mani. Gwaje umururu mushyashya mwirigara. Hari na boro twasumye zikaze, ariko nyine Ubwira ze. Fata gukubita mani bro. Bari kepo ari gushaka ngo aziharire zose, ngo aziharire. Ndaje mani tubikurikirane, nari ngeze hafi yo mwirigara ryacu mani. Ya ndaje. Kanze mani ndahageze. Ariko iki nacyo ni nk'ikiruru. Nawe uracyari umwe, nawe uracyari umwe. We, nawe twaje tukuzanye. Nyine yakavaga twakugeraga bose, kavaga ni iyi ngiyi twawe kaza ukaduteza Asa mani bro mani. Babisi mani, ntukaduteze babisi. Ubundi umva ubwo bosi yaje, ariko ntabwo bishoboka. Njyewe Ntabwo nka bishoboka. buriya wowe. Ntabwo bishoboka ubu. Muza. Weho, weho, weho dufitanye. Reba tugusiga tukagufata tukagusiga wicaje inyo. Wowe watumye bankeka, wowe watumye bankeka. Wewe. Ejo bundi si wafatishije poshi? Gute Si wafatishije poshi? Wewe wara gute? Si uyu nguyu ngode. Mwana. Ko numva mucuruza ko mani. Bosi, ariko nawe byakubabaza ari wowe. Kwanza mwese mwicare Iyi hasi babisi mani. nezi bosi, reba nk'iyi babisi mani. Mwicare hasi nyine tubiganire. Mugabanye akavuyo. Mugabanye akavuyo dukora ibintu neza. Kumva ukuntu bimeze. Nezi bosi, nawe ndebera nyine, ndebera nawe. Umuntu tumusize aha ntiyagiye gusumba boro, Nta na ari kutuzanira boro na rimwe. Babiloni. Kwanza ibintu bimeze gute? Nta rimwe raturishaho, dore ukuntu ibintu bimeze. Niyicare, niyicare. Baracyahagaze, yagusuzuguye bose. Dore ukuntu ibintu bimeze bose. Dore yugadi agira utya nyine adutemo babisi nyine tutazi kavaga iyo iturutse, gusa njya mubona mu Kiyovu nyine tu nuko baba abakire nyine mu Kiyovu barayi bigeze no kumfatiraho ewa ibyo bankoreye cyangwa poshi ibyo bamukoreye, ari uyu muniga nabwo ubizanye byose. Kubeshya mani, kubeshya, ntabwo umuryango waba ari abakire. Ji uyu mujama ndamuzi, iwabo ni abakire fo. Uwo mu bikari. Ese ubundi wowe wamuzanye uramuzi mbere na mbere? Umuniga mani ndamuzi. Cyangwa Mani yambwiye ndashaka kuzana nyine ngo twiyunge. We poli. Na. Ubundi mwamubwiye amategeko? Amategeko nibwo twaba tugiye kuyabona. Ubundi mwamuhaye amategeko mani. Amategeko se? Itegeko se wapi, ntabwo Ntabwo twayamo. Iri kote. Iri kote ni iki? Icyakava kagira ibyo rwose ni icyakava. Iri turarirarira tu. Rirarira hari n'utundi tuntu. Ayo tuyifite ngo nuza amahembe y'inzovu. Nayo bya biceri tuyaguramo irindi fege mani. Yari yambaye n'amahembe y'inzovu do. Iminombe. Ko twakize se ahubwo mani bro. N'izindi ceri. N'inceri ngizi. N'ingofero. N'ingofero boss, flat cap zazi zigura 20,000. Ngiye byose boss. Noneho hari na boro twasumbye. Umereze ya boro za boro twasumbye nazo. Basumbye boro ariko bashaka kundenza boss. Ariko boss iki kibazo twese tuba twaje. Zose ziri twagiye gusumba bora n'umujama tumufatiye ari hepfo kubwa ari hepfo nyine kubwa Siriya. Kubwa Siriya cyari hepfo. Abajama bundi umwe araza aramufata ubwo nge nagenda mujijisha ndanamusigarana. Hano ubwo ngiye mwereka ko ngiye ibyo bintu nabiziho. Tunaraganira ahantu hose arambwira ati nabo bajama nimbabona ngo nzagende ngazama ibihembo, kandi ibihembo yambwiye mari zimeze nkaho zifite bora ifite nkaho ifite imari ishimishije. Ubwo rero nge navuze ngo bagomba kunywa menshi babyanze. Boss naza ngo ubwo ngo uraza kubikemura, ubwo shaka uburyo ubabwiramo bamereze ama ibintu byinshi. Rare ni rare ci. Kandi none se gamese nk'amadage. None se umva yakiva kavaga nayo ndagaswingi. Ntagiye kuneza ibi. Ntagiye kuneza ibi bwana man. Hanze murabure nyine ukuntu bora zimeze. Ntabwo ziko kavu dukorera hamwe se. Gukorera hamwe kandi njye bakoze igikorwa gikomeye ntabwo ari ibintu byumvikana. Wowe hari n'igihe ushobora gukora ibintu bikaze witanze mani, ariko twese tukanganya mani kuko turabarara. Ejo bundi ubukoshi ko bamufashe bataje ngo yake byinshi. Ubwo se reba nk'umuvuka bazanye ntabwo wamenya icyo ari cyo, wasanga ari umururu. Ubwo se ari unanze. Ejo bundi ko bafashe poshi ko ataje ngo yake ibintu biri ko bafashe bora mwajyanye kuki bataje ngo ko naje ngo sakuze bamenyeshe. Undi kavu ni kavu mani. Tugiye kumubagiza mani. Nta kibazo ubwo nyine ubwo neza ubwo gahunda zanjye tuzanzuye gute turagabana cyangwa ngo murabuze mani. Turabisubira mu ya kavu so yazi. Arayazi nta kibazo. Dukorera hamwe uri kumva. Nta kibazo boss. Turi bugabane nyine. Ese boss. Boss. Turarya nta kibazo. Boss uyu mujama se none turamubatiza. Uyu mujama agomba kutugaburira uyu munsi tukanamubatiza muri gere. Tukamuha n'ibyangwe bindi bino tukabirya tukabiryamo ibice. Ubwo isaha byumva nyine. Byumva nawe tu. Bikumva we petit. Uramuvuva vuba kandi. Kuramo iyo myenda yiwe. Imyenda. Cyangwa tumanze tumubatize. Turamubatiza. Ababaze gukuramo yayo. Umva igenda gasubira ino myenda irimo n'amafaranga mwana. Yaye ahubwo none wakintu wakintu. Se n'imyenda mugiye kuyijya. Kuramo iyo turarya turaguye yacu ji. Turaguye imyenda turakwimika bundi bushya. Ubu ntabwo ukitwa mwohereza amanza nakurureho turebe. Mwohereza amanza turebe. Bakadaki. Cyacu cyaza n'ibintu by'ikima. Fata. Akira fata. Urafata iki ahangaha? N'umutujije ntagaramenyera. Nabanza kuremo nakuremo. Tubanze tumubatize. Ya tumubatize. Bose ubwo turamubatiza gute? Uyu mujama igiye kumubatiza izina bita Mayibobo. Mayibobo. Agomba kwitwa Mayibobo. Noneho amazina yavuge yabo. Uyu bamwita Jordan, Ngendi Poshi, uyu ni Poli, uyu bamwita Kepo, uyu Gad. Baraziranye banga. Bose bamwita Sishu. Bose ni Sishu. Ubwo nawe baracyafite amata mu maso. Bose uyu mujama se none turamubatiza. Uyu mujama agomba kutugaburira uyu munsi tukanamubatiza muri gere. Tukamuha n'ibyangwe bindi bino tukabirya tukabiryamo ibice. Ubwo isaha byumva nyine. Byumva nawe tu. Bikumva we petit. Uramuvuva vuba kandi. Kuramo iyo myenda yiwe. Imyenda. Cyangwa tumanze tumubatize. Turamubatiza. Ababaze gukuramo yayo. Umva igenda gasubira ino myenda irimo n'amafaranga mwana. Yaye ahubwo none wakintu wakintu. Se n'imyenda mugiye kuyijya. Kuramo iyo turarya turaguye yacu ji. Turaguha imyenda, turakwimika bundi bushya. Ubu ntabwo ukitwa muhereza amanza nakurureho turebe. Muhereza abanza tuma. Bakadaki. Cyacu utaza n'ibintu by'ikima. Weho. Fata. Akira, fata. Urafata iki ahangaha? Nabanza kuremo, nakuremo. Tubanze tumubatize abantu. Ya, tumubatize, tumubatize. Bose ubwo turamubatiza gute? Uyu mujama jewe nka boss wa kavu, izina mwise Mayibobo. Mwise nde? Mayibobo. Sasa rero nyine We izi boro, izi boro tugiye kujya kuzigurisha tuzigabane. Nawe Izi twibye tuzigabane. Nawe araryaho. Nawe ararya ahubwo yabaye murara, ariko nyine izi boro ze turazigurisha. Sibyumvikana. Uri kumva ziriya boro zawe nizo turararira. Ahubwo arayiduhera. Tugiye kumuha, tugiye tumuye. Jordan na Poshi bafite umukiriya mu cyaro, bambwiye ngo bafite za bora twarashe, ahubwo n'izi bora twamwatse. Hari umujya wa Efra wanjye bamwita wa wundi ukaze Korode, uhita umushyirira, ariko twe turabaza inyuma nyine tu kugira ngo bataza kumenya ko turi kavu. Nabirenze, nabirenze. Bagire gutya. Reka nze mbanze muzanire. Nyine umwe agenda yambaye ingofero ku buryo baraza kugira ngo niye singo Mumuzanire. n'iri koti. Reka mbanze muzanire imyenda. Mumuteze. Muwe mumukuramo iyo ngiyo nabi. Gatuma azana ya myenda y'abarundi. Nakuremo iyi myenda, njyewe ngiye Kuramo kumaka imyenda, ingofero nakoreshaga. Atayambariye igihe. Nahaguruke. Ni agapira, agakabutura nako. Akagofero ariko ka Ni insirimuci. ingofero n'akazi. Guca indagara. Ingofero umva, ingofero irakaze we, umva weho. Umva man, wewe muri kavuye mite tuyigabanye kuko uraza kumbona uranyumva man. Ese man, wowe akawunga n'imiceri biracyakurimo? Ni wowe mwa. Njye man, mwese mwana bimeze bite? Nta kintu wagiye kureba man? Ese ubu buzima Mayibobo yinjiyemo azabushobora?